Ijambo. Ijambo ry'Umukiza ryamenye na bose. Nyamara. Nyamara wari umuti ku bafite kwizera. Ijambo ry'Umukiza ntabwo ryamenywe na bose, nyamara wari umuti ku bafite kwizera. Ijambo. Ijambo ry'Umukiza ntabwo ryamenye na bose. Nyamara. Nyamara wari umuti ku bafite kwizera. Yageze ku bagabo, ntabwo barihaye agaciro, nyamara wari umuti ku bafite kwizera. Ijambo. Ijambo ry'Umukiza ntabwo ryamenye na bose. Nyamara wari umuti ku bafite kwizera. Yageze ku babyeyi, ntabwo ryamenywe na bose, nyamara wari umuti ku bafite kwizera. Ijambo. Ijambo ry'Umukiza ntabwo ryamenye na bose. Nyamara. Nyamara wari umuti ku bafite kwizera. Abantu ba ku isi bararuhije cyane, abagabo n'abagore, abakecuru n'abasaza, abasore n'inkumi, nabo sinakubarira. Abo bantu cyane cyane Satana batesha umutwe. Abantu ba ku isi bararuhije cyane, abagabo n'abagore, abakecuru n'abasaza, abasore n'inkumi, nabo sinakubarira. Abo bantu cyane cyane Satana batesha umutwe. Abasore b'iki gihe ntibacyumvira base. Isati wa mwana we, fata isuka tujye guhinga. Umusore nawe ati: "Wa musaza, uravuga iki? Imbere yanjye ntacyo uvuze, shigenda uri umusazi." Abasore b'iki gihe ntibacyumvira base. Isati wa mwana we, fata isuka tujye guhinga. Umusore nawe ati: "Wa musaza, uravuga iki? Imbere yanjye ntacyo uvuze, shigenda uri umusazi." Abagore b'iki gihe Satani yarabibasiye, bamaze abantu mu rusisiro bakoresheje uburozi. Inzaratsi nazo nuko, bamaze abagabo babo. Mbese kumugize utyo hari ntapfu uzababara. Abagore b'iki gihe Satani yarabibasiye, bamaze abantu mu rusisiro bakoresheje uburozi. Inzaratsi nazo nuko, bamaze abagabo babo. Mbese kumugize utyo hari ntapfu uzababara. Bafashe umurego, bararoga abana bato, abakecuru n'abagore nabo nuko. Ese kumugize utyo atari wowe wamuremye? Ku munsi w'amateka Uwiteka azabakubaza. Bamfashe umurego, bararoga abana bato, abakecuru n'abagore nabo. Nuko ese kumugize utyo atari wowe wamuremye? Ku munsi w'amateka Uwiteka azabakubaza. Abakobwa b'iki gihe Satani yarabibasiye, cyane cyane mu myambaro, yabateza umutego. Kubona umukobwa yiyambariye ipantaro, ise na nyina ntibakoma, barahanye, bararushe. Abakobwa b'iki gihe Satani yarabibasiye, cyane cyane mu myambaro, yabateza umutego. Kubona umukobwa yiyambariye ipantaro, ise na nyina ntibakoma, barahanye, bararushe. Uwo baramubanye ati: "Baranyanga." Umukobwa nawe ati: "Emwe muraruhira ubusa, ngewe ngendana na modèle kandi sinayicikaho, ahubwo mwe murabaswa, mwakuriye mu giturage." Uwo baramuhanye ati: "Bo baranyanga." Umukobwa nawe ati: "Emwe muraruhira ubusa, ngewe ngendana na modèle kandi sinayicikaho, ahubwo mwe murabaswa, mwakuriye mu giturage." Abagabo b'iki gihe ntibacyumvira Uwiteka, barazinduka kare kare ngo bagiye muri shuguri, bagera iyo bagera bakigira muri kabari. Uwari umuyobozi niwe urifata mbere. Abagabo b'iki gihe ntibacyumvira Uwiteka, barazinduka kare kare ngo bagiye muri shuguri, bagera iyo bagera bakigira muri kabare. Uwari umuyobozi niwe urifata mbere. Uwo baramubajije, umva uko basubiza: "Bibiliya ni casier, umurimo n'icupa, amashengesho n'umuheha, sabato ntiwayiranguye, nta ibindi bizaza nyuma, njyewe ijuru narigezemo." Uwo baramubajije, umva uko basubiza: "Bibiliya ni casier, umurimo n'icupa, amasengesho n'umuheha, sabato ntiwayiranguye, nta ibindi bizaza nyuma, njyewe ijuru narigezemo." Mfite umukunzi ngewe ntazibagirwa, niwe mukiza w'abatuye isi yose. Ntangazwa n'urukundo rwe n'imbabazi ze, yaje kuncungura ngewe ntari muzi. Mfite umukunzi ngewe ntazibagirwa, niwe mukiza w'abatuye isi yose. Ntangazwa n'urukundo rwe n'imbabazi ze, yaje kuncungura ngewe ntari muzi. Uwiteka Mana yanjye, ntacyo nabona nakwitura, ni ukuri wampaye amahoro n'umudendezo, wanyogesheje amaraso n'ijambo rye. Uwiteka Mana yanjye, ntacyo nabona nakwitura, ni ukuri wampaye amahoro n'umudendezo. umudendezo, anyogesheje amaraso n'ijambo rye. Namwe murebe ibyo yakoreye mu isi, yavuye abarwayi benshi n'ibirema, yari umuganga mwiza utarobanura, yagiriraga impuhwe umuntu wese. Namwe murebe ibyo yakoreye mu isi, yavuye abarwayi benshi n'ibirema, yari umuganga mwiza utarobanura, yagiriraga impuhwe umuntu wese. Uwiteka Mana yanjye, ntacyo nabona nakwitura, ni ukuri wampaye amahoro n'umudendezo, wanyogesheje amaraso n'ijambo rye. Uwiteka Mana yanjye, ntacyo nabona nakwitura, ni ukuri wampaye amahoro n'umudendezo, wanyogesheje amaraso n'ijambo rye. Muze mwese dushime uwo mucunguzi, akwiriye ikuzo mu isi no mu ijuru, kandi mwishimire kuzabana nawe, kuko ari byiza rwose kubana nawe. Muze mwese dushime uwo mucunguzi, akwiriye ikuzo mu isi no mu ijuru, kandi mwishimire kuzabana nawe, kuko ari byiza rwose kubana nawe. Uwiteka Mana yanjye, ntacyo nabona nakwitura, ni ukuri wampaye amahoro n'umudendezo, wanyogesheje amaraso n'ijambo rye. Uwiteka Mana yanjye, ntacyo nabona nakwitura, ni ukuri wampaye amahoro n'umudendezo, wanyogesheje amaraso n'ijambo rye. Umunzani wapimiweho n'abandi bawugiye, Umera nk'ugushigisha no wihangane, nubwo wagira ingorane ntiwazirushayo. Ubu ariko yari yanganye, nyuma aratabarwa. Umunzani wapimiweho n'abandi bawugiye, wimera nk'ugushigisha no wihangane, nubwo wagira ingorane ntiwazirushayo. Ubu ariko yari yanganye, nyuma aratabarwa. Mbese kunaniriwe ku musozi w'ibisubizo, Ihangane, izuba rigiye kukurasira. Yashubije Hana yarabuze umwana, Iyo ntiyagurukiye kugutabara. Mbese kunaniriwe ku musozi w'ibisubizo, Ihangane, izuba rigiye kukurasira. Yashubije Hana yarabuze umwana, Iyo ntiyagurukiye kugutabara. Dore urataha, uzirinde kuzibagirwa Uwiteka, numara kuyubaha ukamara kubaka amazu meza, umutima wawe ntuzishire hejuru, ahubwo uzibuke gushimira gutabaye. Dore urataha, uzirinde kuzibagirwa Uwiteka, numara kuyubaha ukamara kubaka amazu meza, umutima wawe ntuzishire hejuru, ahubwo uzibuke gushimira gutabaye. Ese kunaniriwe ku musozi w'ibisubizo, Ihangane, izuba rigiye kukurasira. Yashubije Hana yarabuze umwana, Iyo ntiyagurukiye kugutabara. Ese kunaniriwe ku musozi w'ibisubizo, Ihangane, izuba rigiye kukurasira. Yashubije Hana yarabuze umwana, Yahagurukiye kugutabara. Erega Imana yakoze biriya yari zima, yabonye ko nikure kuzadamarara, ikubatirisha umubatizo w'umubaba no kugira ngo ikuremere ubuhamya bushya. Erega Imana yakoze biriya yari zima, yabonye ko nikure kuzadamarara, ikubatirisha umubatizo w'umubaba no kugira ngo ikuremere ubuhamya bushya. Ese kunaniriwe ku musozi w'ibisubizo? Ihangane, izuba rigiye kukurasira. Yashubije Hana yarabuze umwana. Iyo ntiyagurukiye kugutabara. Ese kunaniriwe ku musozi w'ibisubizo? Ihangane, izuba rigiye kukurasira. Yashubije Hana yarabuze umwana. Iyo ntiyagurukiye kugutabara. Satana aje imbere y'Uhoraho, ashatse kugerageza Yobu, yishe amatungo, yishe abana be, kandi atsembaho n'umubiri we. Satana aje imbere y'Uhoraho, ashatse kugerageza Yobu, yishe amatungo, yishe abana be, kandi atsembaho n'umubiri we. Mbese uzageza ryari wowe kwihanganira ibigeragezo byo gushaka gusubira inyuma? Oya, ntabwo nzasubira inyuma, kandi Yesu agiye kugaruka. Oya, ntabwo nzasubira inyuma, kandi Yesu agiye kugaruka. Mbese uzageza ryari wowe kwihanganira ibigeragezo byo gushaka gusubira inyuma? Oya, ntabwo nzasubira inyuma, kandi Yesu agiye kugaruka. Oya, ntabwo nzasubira inyuma, kandi Yesu agiye kugaruka. Yobu amaze kumva iyo nkuru mbi, yishishimuriye imyenda ye, itera umukungugu mu mutwe, ati: "Sinahemukira Imana." Yobu amaze kumva iyo nkuru mbi, yishishimuriye imyenda ye, itera umukungugu mu mutwe, ati: "Sinahemukira Imana." Mbese uzageza ryari wowe kwihanganira ibigeragezo byo gushaka gusubira inyuma? Oya, ntabwo nzasubira inyuma, kandi Yesu agiye kugaruka. Oya, ntabwo nzasubira inyuma, kandi Yesu agiye kugaruka. Mbese uzageza ryari wowe kwihanganira ibigeragezo byo gushaka gusubira inyuma? Oya, ntabwo nzasubira inyuma, kandi Yesu agiye kugaruka. Oya, ntabwo nzasubira inyuma, kandi Yesu agiye kugaruka. Ngaho bene data, nimusome muri Matayo igice cya 10, umurongo w'32 kugeza kuri 33. Ngaho bene data, nimusome muri Matayo igice cya 10, umurongo. 32 kugeza kuri 33. Mbese uzageza ryari wowe kwihanganira ibigeragezo byo gushaka gusubira inyuma? Oya, ntabwo nzasubira inyuma, kandi Yesu agiye kugaruka. Oya, ntabwo nzasubira inyuma, kandi Yesu agiye kugaruka. Mbese uzageza ryari wowe kwihanganira ibigeragezo byo gushaka gusubira inyuma? Oya, ntabwo nzasubira inyuma, kandi Yesu agiye kugaruka. Oya, ntabwo nzasubira inyuma, kandi Yesu agiye kugaruka. Uwiteka abahire. Bashiki bacu, Imana namwe ibahe umugisha, kuko mukorera Imana, namwe mukunze gusa indirimbo za korali, abantu bajye batekereza ikivuzwemo, noneho twe tugendera hariya gusa mu njyana, ahubwo izi nyigisho nuko. Ariko njye nabonye nyine ko ari amagambo abantu barimo gukurikirana, arimo nkurikije indirimbo ivuga ku bagabo na kuri buri byiciro byose. Rero biriya bintu ni ukuri, reka Imana izaduhe gutsinda. Gusa amateraniro arashoje, nta n'umugambi nari mfite wo kongera kuhaguruka. Ikimpagurukije, hari n'itangazo ritari ryatambutse, hari abantu bashobora kuba baje hano ku birebana bashaka umuti. Rero ndimo kureba mwese, murebe uriya mubyeyi uhagaze hariya, aba ariho abantu baje bashaka kwivuza berekera, barahasanga umuganga urabafasha. Mugenzi ko barimo, ntabwo nakwirirwa mvuga ngo mbese barimo, mu byonzi bagenje bati Barimo. Banarimo. Reka Batumenye ntashyo bashiki bacu. Ngaho. Ubwo ni urukumbuzi rwinshi, ariko mbere y'uko tubatuma intashyo, tuzi ko twizeye ko muzagaruka, yego. Ahubwo bo barabishaka, mwebwe mwavuze ngo ni ukubaterura mukabagiza inahangaha. Nabo barimo kubona ko hano hari umurimo ugereranije n'aho n'uko mwabirebesheje amaso yanyu, urahari. Ngewe wenda ibindi turabivuga, ariko nzi neza ko mwabibonye, mwiteguye kugaruka. Ubwo rero ngo ni ahabizera, ni ahacu kugira ngo bashiki bacu bagaruke mu murimo. Kandi mvuze ako kantu, hari igihe nkabuze abantu bagatekereza ko ari abanyamadini. Hari ukuntu tukiri mu babiri bakabona nakundaga gutekereza kakancanga, abagabo batatu, igihugu cyose kigasa nkaho kibitangira. Aho twebwe si uko dukora, ahubwo n'umuntu umwe ku bufatanye yabaturutse iriya akabageza aha n'itorero, nta cyaba gicitse simba. Rero ubwo abifuza kubaha intashyo, nzi ko ari mwese, ngaho mushake murebe. Turazitwaye, turazakiriye.